Nongeye kubasuhuza mpani ikaze mwe muri kureba Nkizame Bure TV muri kano kanya ndizera ko muri mu bice bitandukanye muri amahoro nkuko mumaze kwimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababera umuranga mwiza mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri byo maze kubabwira haruguru uyu munsi rero tugarukanye ikibanza gifite metero kare 300 n'ukuvuga ko ari metero 20x15 kiri ahantu heza giteye borone nkuko uri kumeza kugenda ubibona kiri haruguru y'umuhanda noneho akarusho kacyo nuko harimo n'inzu iringaniye ushaka inzu yo guturamo mu mujyi wa Kigali ahangaha ntihagucike duhamagare kuri iyo nimero ubundi gahunda yawe igende neza kuri wowe rero uje kuri Nkizame Bure TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyaganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubuhamira mu kondisho tugufitiye tukimara kubishyiraho uwo mwanya urabona ko giteborune noneho kiri ahantu heza haruguru y'umuhanda bikorwa remezo birahari imihanda amashuri amavuriro byose ni hafi ahantu rero hari kugurishwa miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda kuri wowe washaka gutura mu mujyi wa Kigali kuri miliyoni zawe 9 ahangaha ntihagucike nkuko nawe uri kubibona na ahantu heza atagize icyo watwaye noneho iyi nzu ni inzu pega waheraho noneho kugira ngo uyitunganye neza ibe iri ku rugero waba ushaka ahantu heza nkuko nawe wagumaje kugenda ubikurikirana iri ahantu uzishimira gutura wowe n'umuryango wawe ntabwo ari amazu yonyine tubagirira kuko tubagira amasambu tukabagirira ibanza mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwanyu murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.